mu mateka y'isi yabaye igihugu cyuzuye ubukene, nta butaka bwo guhinga, nta gaze, nta peteroli, nta mutungo kamere, cyibwiraga ko ntacyo kizageraho. Ariko uyu munsi icyo gihugu ni kimwe mu bya mbere ku isi, gifite ubukungu buhanitse, imijyi y'ubwenge, ikibuga cy'indege kiyoboye isi, icyambu cya mbere ku isi mu bijyanye n'aho ibicuruzwa byambukira, transshipment hub, bivuze ko ariho ibicuruzwa biva ahandi bihurizwa mbere yo gukwirakwizwa mu byambu bitandukanye, kandi kikaba icyicaro cy'imari mpuzamahanga. Icyo gihugu ni Singapore, igihugu cy'ubwiza butangaje. Reka tunyure mu ncamake ku by'iki gihugu mbere y'uko twinjira mu mishinga itanu karundura igiye guhindura u Rwanda nka Singapore. Nk'ibisanzwe muri kumwe na Ndayishimiye Jean Claude. Mu 1965 ubwo Singapore yabonaga ubwigenge, cyari igihugu gito cyane, cyari gifite abaturage miliyoni 2 gusa. Ubukungu bwari hasi cyane, ubushomeri bwari hejuru ya 14%. Abaturage benshi babaga mu buzima bushaririye. Ni cyari gifite ubutaka bwo guhinga, nta mutungo kamere n'umwe, ni cyagiraga gaze cyangwa peteroli. Ibintu byinshi byose byaturukaga hanze. Cyari igihugu gisa nk'ikireremba mu mazi. Ariko icyo gihugu cyagize ikintu cy'ingenzi, ubuyobozi bufite vision. Lee Kuan Yew, minisitiri w'intebe wa mbere wa Singapore, yabwiye abaturage amagambo akomeye: nitugira ubutaka, nitugira umutungo, ariko dufite abantu, nibo tuzashingiraho kubaka igihugu cyacu. Muri ayo magambo niho havuyemo inkuru y'igitangaza. Singapore yashyize imbere ibintu bitatu by'ingenzi: discipline n'amategeko. Igihugu cyashyizeho umuco w'isuku, umutekano no gukorera hamwe. Uburezi n'ikoranabuhanga. Yashoye amafaranga mu mashuri, mu bushakashatsi no mu rubyiruko. Gukurura abashoramari. Singapore yahindutse icyambu cy'ubucuruzi mpuzamahanga, ikaba habu y'indege n'inyanja n'imari. Ibi byose byatumye igihugu cyari gito kiba ahantu isi yose ireba nk'icyitegererezo. Ubu Singapore ni kimwe mu bihugu bitanu bya mbere bikize ku isi. GDP per capita yavuye ku madolari 500 mu 1965 igera hejuru y'ibihumbi 82 by'amadolari muri 2025. Abaturage bayo bafite ubuzima burebure, uburezi ku rwego rwo hejuru n'imibereho myiza idasanzwe. Singapore ntabwo yagize ubutaka bwo guhinga, ariko yagize ubwenge bwo kubaka ikoranabuhanga. Singapore ntabwo yagize umutungo kamere, ariko yagize umutungo w'abantu. Singapore ntabwo yagize amahirwe yo kubaho mu bukire kare, ariko yagize icyerekezo cyo kubukorera. U Rwanda narwo rufite amateka atandukanye, ariko rufite ikintu kimwe na Singapore: icyerekezo. Mu myaka mike iri imbere hari imishinga 5 minini, imishinga iremereye izahindura igihugu cyacu. Iyo mishinga ni izatuzamura ikatugeza mu rwego rushya. Ese hari igihugu cya Afurika kiri kubaka Silicon Valley yacyo, aho urubyiruko rwa Afurika ruzahurira n'abashakashatsi, abashoramari n'abahanga mu ikoranabuhanga kugira ngo bahindure isi, aho ibisubizo bizaturuka bidaturutse i Burayi cyangwa Amerika, ahubwo bikava i Kigali mu Rwanda. Kigali Innovation City cyangwa KIC ni umushinga wa leta y'u Rwanda ufite intego yo guhindura Kigali umurwa mukuru w'ikoranabuhanga n'ubumenyi muri Afurika. Ni agace kabugenewe gafite za kaminuza mpuzamahanga, ibigo by'ubushakashatsi, amahabu y'udushya n'amakampani y'ikoranabuhanga. KIC izakira za kaminuza enye mpuzamahanga, harimo Carnegie Mellon Africa Leadership University na kaminuza nshya z'ubumenyi, ibigo bikomeye by'ubushakashatsi mu buvuzi, mu bumenyi bw'ikoranabuhanga n'indege, amahabu n'ibigo by'abashoramari. Ibi bizakurura miliyari nyinshi z'ishoramari, ndetse bizahakaza abarenga ibihumbi n'ibihumbi. Iyi ni foundation izubakira ku rubyiruko rwacu. Juxtaposition nka Singapore yagize Biopolis na Fusionopolis, ibigo bihuriza hamwe abashakashatsi, abanyeshuri na startups, byatumye Singapore iba icyicaro cy'ubumenyi muri Aziya. None u Rwanda narwo ruri kubaka Kigali Innovation City. Ese ntibigaragara neza aho tuzerekeza? Iyo uri umunyeshuri w'umunyarwanda ukiga mu kigo nka Carnegie Mellon Africa, ukabona impamyabumenyi isa n'iyo hawe i Pittsburgh muri Amerika. Iyo uri umuhanga w'umunyarwanda ukabona amahirwe yo gukora ubushakashatsi mu Rwanda aho kujya gushaka ahandi. Iyo uri umushoramari ukabona ko Kigali ari safe haven y'ikoranabuhanga muri Afurika yose. Ibi byose bisobanuye ko Kigali Innovation City izahindura isi yacu. U Rwanda ruravuga ruti ntituri hano gukora copy paste y'iby'abandi, turi hano kubaka ibisubizo biva muri Afurika bikagirira isi yose akamaro. Iyi niyo nzozi ya Kigali Innovation City. Niba Singapore yarubakiye ku ikoranabuhanga n'ubushakashatsi, natwe mu Rwanda Kigali Innovation City izaba umutima w'ubukungu bwacu bushya. Ariko kugira ngo ibyo bishoboke dukeneye umuryango uhuza isi yose. Uwo muryango ni Bugesera International Airport. Ese igihugu gishobora gute kwikura mu mateka y'agahinda kikiyubaka kikagira ikibuga cy'indege gifite ubushobozi burenze icya Dubai, Addis Ababa cyangwa Nairobi? Ese hari undi mwanya mwinshi kurusha uwo? Iyo uvuye i Kigali ntugomba guca i Nairobi cyangwa Addis Ababa, ahubwo isi yose ikaza bugufi ikakubera umuturanyi. Bugesera International Airport ni imwe mu mishinga minini u Rwanda ruri gukora. Igihe izaba yuzuye izakira abagenzi barenga miliyoni 8 buri mwaka mu gice cya mbere, ikazagera kuri miliyoni 14 mu cyiciro cya kabiri. Izaba ifite imiryango myinshi y'imbere, boarding gates, kurenza indege zose z'akarere. Izaba ari imwe mu zifite ingano nini muri Afurika yose, ndetse ifite ubushobozi bwo kwakira indege nini nka Airbus A380. Ibi bisobanuye ko Kigali izahinduka hub y'indege ziva ku isi yose zerekeza ku migabane yose. Ntabwo ari ikibuga gusa, ni dream ecosystem.
Maritime. RwandAir iri kwaguka igana London, Guangzhou, Dubai, Lagos, Cape Town n'ahandi. Iyo ushyize Bugesera International Airport hamwe na RwandAir ubona New Gateway of Africa. Bisobanuye ko Kigali izaba ifite umwanya usa n'uwa Singapore mu muhora w'ubucuruzi, aho amahanga yose aca agahura. Mu myaka 30 ishize isi yari ifite ishusho y'u Rwanda nk'igihugu cyuzuyemo urupfu n'agahinda, ariko uyu munsi turi kubaka ikibuga cy'indege kinini kurenza icya bagenzi bacu bose bo mu karere. Singapore yagize Changi Airport ihindura igihugu cyayo icyicaro cy'isi. Natwe Bugesera International Airport izaba urugi rujya mu Rwanda, muri Afurika no mu isi nshya. BIA izaba nk'umutima w'ubukungu bwacu, izazana amahoteli manini, amakampanies n'ibigo by'ubwikorezi, izazamura ubukerarugendo. Umuntu azava i New York cyangwa i Paris ahita agera i Kigali mu masaha make. Izafasha ibicuruzwa, imboga, indabyo, ikawa byose byoherezwa mu mahanga vuba. Iyi ni logistics revolution, ibijyanye n'ubwikorezi byose bigahinduka imbaraga nshya z'ubukungu bw'u Rwanda. Singapore yagize Changi Airport, aho buri mwaka haca abagenzi barenga miliyoni 60. Buri munyeshuri wo muri Singapore azi ko Changi ari umutima w'igihugu cyabo. None u Rwanda narwo ruri kubaka Bugesera International Airport. Ese nibigaragara neza aho Kigali ihagaze mu rugendo rwo kubaka Singapore ya Afurika, ariko ikibuga ntigihagije. Ugomba kugira imijyi, inganda n'ibikorwa remezo bihinduka ishingiro ryo kwiyubaka. Iyi ndege zimanukiye Bugesera niho abagenzi bajya, nihe abashoramari baba barimo gushora. Igisubizo ni Special Economic Zone, inganda zigezweho za Kigali. Ese hari igihugu gishobora guteza imbere ubukungu bwacyo bwose kikubaka umujyi w'imari ushobora guhangana na London, Hong Kong cyangwa Singapore? Ese hari igihugu gishobora gufata icyicaro cy'imari mpuzamahanga kikaba icyicaro cy'ishoramari muri Afurika yose? Kigali International Financial Center KIFC ni umushinga w'imari ya leta y'u Rwanda ugamije guhindura Kigali hub y'imari n'ubukungu muri Afurika. Izashyirwaho amashami y'amabanki mpuzamahanga, amasoko y'imigabane n'ibigo by'ubwishingizi. Izakurura abashoramari baturutse ku isi yose bifuza gukorera mu gihugu gifite stability, transparency na infrastructure ihagije. KIFC izaba n'umwanya wo gushakira amahirwe abanyeshuri bato n'abashoramari bakiri bato. Muri Kigali Special Economic Zone harimo inganda zohereza ibicuruzwa hanze, imyenda, ibikoresho n'ibiribwa. Harimo amasosiyete ya tech, logistics n'ubumenyi. Bizatuma abashoramari baherereye mu Rwanda bakora cyane, bityo bizanira igihugu miliyari z'amadolari mu ishoramari rishya. Umusaruro w'inganda muri zone zimwe muri Kigali urazamuka ku kigero cya 20 kugeza kuri 25% buri mwaka. Ibi byose bizatuma Kigali iba regional hub y'ubukungu nk'uko Singapore yabikoze muri Aziya. Singapore yashyizeho Financial District, icyicaro cy'isi mu mafaranga n'ishoramari. Kigali iri kubaka KIFC, Kigali International Financial Center, ahahurira abashoramari bose bifuza gukorera muri Afurika. Umuntu wese wumva ibi arasobanukirwa ko Kigali iri gutangira urugendo rwo kuba Singapore ya Afurika. Ibi byose ntabwo ari ibitekerezo gusa, ni facts. Abakozi bazabona akazi gahoraho, abashoramari bazabona umutekano n'uburyo bwo kwagura ibikorwa byabo. Igihugu kizabona amadolari menshi aturuka mu byoherezwa hanze, bikazamura GDP. Kigali izaba icyitegererezo cy'uko Afurika ishobora guhindura ubukungu bwayo. Ariko kugira ngo ubukungu bwacu bwiyongere, si amafaranga gusa, dukeneye energy ihagije, green energy, kugira ngo inganda zikorwe, abaturage babone umuriro kandi tugume mu nzira y'ubukungu burambye. Ese igihugu gishobora guhangana n'ihindagurika ry'ikirere, kikagira ingufu zihagije kandi zisukuye, kikagira imijyi y'ubwenge aho buri munyarwanda abasha kubaho ubuzima bwiza kandi bugezweho? U Rwanda rurimo kubaka energy system y'ejo hazaza, ingufu z'imirasire y'izuba, umuyaga, amazi, byose bikiyongera ku ruganda rwa hydro. Intego ni ukugera ku 100% renewable energy mu myaka iri imbere. Ibi bizafasha inganda gukoresha umuriro wizewe, abaturage kubona amashanyarazi ndetse n'ubukungu bw'igihugu kuzamuka. Imijyi y'u Rwanda ntizaba gusa modern, ahubwo izaba ari smart cities, digital ID, cashless economy, intelligent transport systems. Kigali izaba hub y'ubucuruzi, rubanda n'abashoramari bazayikoresha nk'icyicaro cya business. Secondary cities nka Rubavu, Huye, Musanze nazo zizahinduka hub y'iterambere n'ikoranabuhanga. Singapore yashyizeho Smart National Project, aho ikoranabuhanga rihuzwa n'ubuzima bwa buri munsi. U Rwanda narwo ruri kubaka imijyi y'ubwenge, aho abaturage bafite ubuzima bwiza, abanyeshuri bafite amahirwe yo kwiga ikoranabuhanga ndetse n'abashoramari bafite infrastructure ihagije. Ibi byose bizatuma u Rwanda rugenda rugera ku nzozi zarwo, Singapore ya Afurika. Iyo mijyi y'ubwenge ibayeho, ubukungu buriyongera, inganda zikora neza, abaturage babona ubuzima bwiza, abashoramari baturutse ku isi yose bashora amafaranga yabo. Iki ni icyerekezo cy'iterambere rirambye ryubakiye ku bumenyi, ikoranabuhanga n'imbaraga z'abaturage. Duhereye ku nzozi za Singapore, twabonye ko igihugu gishobora guhindura amateka yacyo, ariko kandi nituri kure. Ibyo twagezeho byerekana ko urugendo twarutangiye. Reba Kigali, imihanda iri kubaka umunsi ku wundi. BK Arena yamaze gufungurwa, ubu irakira
imikino mpuzamahanga ikomeye. Amahoro Stadium, imwe mu masitade akomeye mu karere. Kigali Convention Center, ikirango cy'u Rwanda. Ibi byose ni ibimenyetso bifatika by'uko u Rwanda ruri ku murongo w'iterambere. Imishinga itanu iremereye irakomeje, kandi buri kimwe kiragenda kigaragaza intambwe. Kigali Innovation City, hub y'ikoranabuhanga n'ubumenyi irakataje. Abashakashatsi batangiye ibikorwa. Bugesera International Airport, ibikorwa birakomeje. Ibirindiro by'indege biri kubakwa. Kigali International Financial Center na Special Economic Zone, ibigo by'ishoramari biriyongera. Green Energy, solar panels, hydro plants na wind turbines birashyirwaho. Smart cities na infrastructure, imihanda, bridges, traffic management systems, byose biri gukorwa. Ibi byose birerekana ko Singapore ya Afurika si inzozi, ahubwo ni urugendo rwatangiye. Iyo urebye ibyo twamaze kugeraho usanga byerekana intangiriro nziza, umusingi w'iterambere rirambye. U Rwanda ruri kubaka ibiraro by'ejo hazaza, aho ubukungu, ikoranabuhanga, uburezi n'imijyi y'ubwenge bihurira. Natwe twese dufite uruhare: kwiga, gukora, gushyira hamwe no kugira icyerekezo. Iyo urebye Kigali, Bugesera, BK Arena, Amahoro Stadium n'ibikorwa byose biri gukorwa, birerekana ko atari inzozi, ahubwo urugendo rwatangiye. Ntituri mu nzozi, turi mu rugendo, kandi urugendo rurakomeje. Ndabashimiye cyane mwese twabanye muri kino kiganiro, ngira ngo ngusabe niba utarakora subscribe uyikore, dukomeze kubana mu biganiro bizakurikira. Sawa, ibihe byiza, Imana ikomeze kuba mu ruhande rwanyu.